Chéri, ntugire ikibazo, nunabishaka ibintu byose byo muri iyi nzu nzabikuzanira twijanire. Niyo mba numva nshobora kuguterura nkagutereka. Hmm? None? Mba numva naguterura nkagutereka hano, nka kwa kundi njya nkufata gutya. Kuriya uzi ukuntu biriya bintu mbikunda. Wabeshya mama. Barankunda. I love you. I love you, chéri. Uri mwiza. Ah, uri mwiza sana. Umeze Usa na nk'amata byinshi. y'ubuki. Mwiriwe. Mwiriwe neza. Ndashima Imana. None ko nanjye gutora za nkweto zanjye? Rwose ko Tereza ahari, Tereza ari mu rugo rwose. Ese ubu Tereza arazimpa ko ari wowe nazihaye? Aya nawe ntugakore ikosa. Nyine ndabyumva nakoze ikosa, amabuja mbabarira, ariko Tereza nasize namusize mu rugo. Ntabwo yazimpa pe. Arazi, ndabizi rwose 100. None se ntakuzi se Tereza? Ntakuzi? Tereza se buriya aranzi? Arakuzi pe, sinzi ko akuzi rwose. Wowe genda ibyo. Nase ubundi iyo uzizana ko twari twahanye gahunda, Ndabyumva. nkakubwira yuko ndi buzijyane ahantu mu kirori, Mabuja byagenze rero gute? Ntabwo ari ukugusuzugura cyangwa kwita gahunda. Nanjye ntabwo nakombye kuba naje ahangaha, ariko kuko nyine amafaranga 600 yo kugura ibirayi niyo ndi kubura kugira ngo nibangire ibiro 3, navuze nti reka nze nshake uburyo nabona akaraka ahangaha. Yego, nimara kukabona ngure muri utwo tuntu, naho ubundi abanadodeye inkweto barazisanga mu rugo. Ese nakubwiye ko ndi buyagure? Nyine. Ntabwo ndi buze gutora inkweto sinkwishyure. Erega n'ubundi ziri mu rugo, ntugire ikibazo. Ahubwo chéri, ntugire ikibazo, ndagutekera, ndagusasira. Nta mpamvu yo kugusasirira gusa. Ahubwo chéri, ntugire ikibazo, ndagutekera, ndagusasira. Nta mpamvu yo kugusasirira gutara. Ego, ikibazo ntabwo ari icyo ngicyo. Azi hano gutunga imbere. Eh? Gutunga imbere. Umugabo wanjye ndawuhari, ni Pamela uri mu nzu. Aya ngaya ko mba mbona kazandabije. Gusa reka nkubwire. Ibishyimbo? Ko naguze n'ibishyimbo nkaba ndabyo byo ndi kubona. Ubu wagiye wangiriza ibintu gahoro. Denise, Pamela. Reka vuba nirire, ubwaga bw'akaba kaba kagiye kuza kakansanga aha ngaha. Umunsi namukubita igipfunsi. Ahubwo urebye nabi niba wagukura amenyo. Sawa. Mwese nzabarongorana. Mukubite igipfunsi ahita agenda. Akira. Ndindishe ndishe ndakindi ndi. Tunganya imboga. Ibitetse. Susa ni ibintu byo kunsuzugura nga na kariya kagabo ntabwo kansuzugura. Niba ushaka gukomeza kumbwira amagambo ndataha. Ngende nabiguhaye. Ndabina ntabiguhaye. Kata imboga. Kata imboga. Pamela. Pame. Ibintu mba nakoze uzi ko mba meze nkaho nihebye. Uzi ko mba nihebye wowe. Warihebye. Ubundi izi misatsi zimeze nk'iz'abazungu. Kugira ngo ntibarangije kwireba zamani wowe. Sawa. Zamani warihebye. Iyi saha ziba zigeze itarahera. Itarahera. Izi saha ziba zigeze itarahera. Wungike. Uwapfuye amatwi. Eh. Eh. Uwapfuye amatwi. Yego. Oya. Ariko buriya kariya kagabo kagiye mu kiyede. Buri munsi buri munsi kabaga kagiye mu kiyede. Abagore bose babaho ku isi n'ababayeho. Wowe mugore wagowe, wowe Nararenganye. mugore wahuye n'ikibazo kiruta ibindi. Kwifata ukabana n'umugabo nk'uriya. Warabibonye ukuntu narenganye. Uriya ntabwo ari umugabo, ni ikigeragezo, ni makindi, ni igituntu. Ni simbirigi. Simbaringa. Ni se. Mwiriwe. Mwiriwe neza. Ndashima Imana. None ko nanjye gutora za nkweto zanjye? Narazidoze, naraye nzidoze. Ubona bambwiye kuzizengurutsa urudodo se? Oh. Nkanazihanagura nkazitera umuti. Narazidoze, ndazihanagura, ibintu byose nabikoze neza. Zimerera. Ariko kubera ko ikoresha ntayizanye, urareba nazanye. Ikoroso nara. Ntabwo wazanye ikoroshi se ukaba waje kwicara hano Nyine kumara? Narazidoze inkweto zawe, narazidoze zirahari, sibyo? Ariko ziri mu rugo mu zindi nadoze. Nuko Ese nambuze uko ati nari nzi yuko ndi buzijyane ahantu, ko ngiye mu Nyine Karura n'ubundi mu ahantu. rugo se ko Tereza ahari? Tereza ari mu rugo rwose. Ese ubu Tereza arazimpa ko ari wowe nazihaye? Oya, nawe ntugakore ikosa. Nyine ndabyumva, nakoze ikosa, mabuja, mbabarira, ariko Tereza namusize mu rugo. Ntabwo yazimpa pe. Araziba. Rwose. Ndabizi rwose 100. None se ntakuzi se? Ntabwo. Tereza ntakuzi? Tereza se buriya aranzi? Arakuzi pe, sinzi ko akuzi rwose. Wowe genda. Nose ubundi iyo uzizana ko twari twahanye gahunda, Ndabyumva. nkakubwira yuko nzi buzijyane ahantu mu kirori, Mabuja, byagenze rero gute? ntabwo ari ukugusuzugura cyangwa kwita gahunda. Nanjye ntabwo nagombye kuba naje ahangaha, ariko kuko nkeneye amafaranga 600 yo kugura ibirayi, niyo ndi kubura kugira ngo nibangire ibiro 3. Navuze nti reka nze nshake uburyo nabona akaraka ahangaha, yego, nimara kukabona ngure ngure utwo tuntu, naho ubundi abanadodeye inkweto barazisanga mu rugo. Nese dore. Ko njya numva ngo habaho abapfumu, wazagiye mu bapfumu? Bamwita Semadunyuru y'amagabo wanjye. Nitwa Semadunyuru. Uzi ko impamvu udatera imbere ari ukubera uriya mugabo? Ese nakubwiye ko ndi buyaguze? Nyine. Ubonaga ndi buze gutora inkweto sinkwishyure? Erega n'ubundi ziri mu rugo, ntugire ikibazo. Nuko Wese watashye ukajya kuzanira ayo 600 nkayagura, uri kubura aho kugira ngo nice gahunda zanjye. Wagiye ko n'ubundi Njye ntabwo najya ko imbere navuze y'uriya mugore wawe ko rwose urumva atajya mu rugo ngo ni kure. ibintu Njye dupanga. wowe utuye muri ziriya nce, kandi ngenda banga njya ku irondo, sibyo? N'amafaranga ndaza kohereza, baza kuza kuyifata kwa navuze ko ndasigira amafaranga, ndabazi, bakaza kuza gufata y'ibirayi, sibyo? Rero byaba unyihangane kuko njye ndaza kuva hano njya ku irondo, ntabwo nafite yo gusubira mu rusisiro. Rwose unyiciye gahunda, njye ntabwo najya iwawe. Ndabyumva. Rwose ntabwo najya iwawe. Nyine nakubwiye ko ndi buzisanga ahangaha, uriya mugore wawe atagira ngo hari n'ibindi bintu dupanga. Pamela we. Pamela rero. Mba nkubwire inama: niba ushaka gutunga amafaranga ukamera nk'abandi bagore, ukagira etaje, ari etaje ya nyubako, ukaba umuherwe, tandukana n'amacinya nk'iriya. Uriya ntabwo ari umugabo. Ariko si buriya reka tukibanira, tukagenda ugasanga twamwimuye, agasanga twamwimuye igitanda, matora, udutebe, n'utuwenda twajyanaga mu kiyede natwo ntitumusigire, tutujyane. Ubwo ari wowe wagera imbere y'umuntu ngo ikintu utarakimubikije? Mabuja, ndabyumva, nagutengushye, ariko n'ubundi kuko muturanye nanze kwirwa nirukanka n'ibiziga by'inkweto. Mfite za karasanyima, mfite za karasanyima, za karasanyima, mfite za gafaranga, mfite za ryabi ry'Imana, mfite urumva ko izo nkweto zose nazizana ahangaha mu by'ukuri, kandi Mwese n'ubundi uzanye zirangiye. Uzanye nkanjye yari waguhaye gahunda. Nyine ihangane, wowe genda. Tereza namubwiye ari mu rugo n'abana ntibagiye ku ishuri, Pamela ariyo, urumva? Kandi yasize aryamye, nasize atameze neza, arwaye. Icyo yari ari gukora ni ugutegura amafunguro gusa. Ese ningera akanyihaka? Oya, ntabwo. Ngombwa ikigaragaza ko ari buzibe. Ikigaragaza ko umugore atazi ko genda umubwire arebe mu nkweto zirimo nanasizemo urudodo. Urashaka dukora iki? Tubikore? Ahubwo se waretse tukazamurangira akazi hafi ya Nyabarongo? Cyangwa tukamugenda tukamukubitisha ingufu akinaga muri Nyabarongo, nkamenya ngo mbaye umupfakazi. Ngewe nkugiriye inama yo kujya mu bapfumu, ukajya kuraguza, kuko ibibazo ufite byose bituruka kuri uriya mugabo. Uriya ntabwo ari umugabo. Ni umugabo nyamaswa. None se uzi ukuntu ujya uvuga se ngo ufite ubukene? Uriya si umugabo, ni umugabane, mubwije ukuri. Yereka nkubwire, ubona ukuntu nza nkakugereza aho atageza. Hari umunsi umwe, hari umunsi nzaza nkasanga nawe habaye ibibazo. Nese uriya mugabo buriya nawe kubarara hejuru ukemera? None wakora iki ko ubuze uko agira bwoga neza wa muntu we? Hari igihe. Wakora iki? Cheers, cheers, chérie. Oya, hari akantu navumbuye, ariko utazabwira umugabo wawe akakakwereka kakagakorana. Izirambitsemo urudodo rw'umweru, ziriho n'akantu k'agapfuma basigisha umuti w'inkweto. Genda niho uramusanga, sibyo? Ugira gutya. Ugira icyo ugahita unywa. Urumva, umugabo wawe ni ubukene, ukagira n'ubukene. Abure.